Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kira mahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi rero tugiye gukomeza kuganira ku musaraba tureba ukuntu ari isoko ya byose. Mu byukuri biragoye ko twavuga ngo umusaraba ni isoko y'iki n'iki n'iki, biragoye kubivuga kuko ni byinshi cyane. Mu byukuri umusaraba ni isoko ya byose, byose byiza. Amina. Tugiye rero kubireba mu kanya katarambiranye. Biragoye ko twavuga tuti ni umusaraba w'ibyishimo, ni umusaraba w'amahoro, ni umusaraba, mbese ni isoko y'ibyo byose. Ibyo dushobora kubona, ibyo dushobora kuvuga, n'ibyo tudashobora kuvuga, niyo mpamvu uyu munsi tugiye kuvuga ngo umusaraba ni isoko ya byose, kugira ngo twumve ko byose byose bikubiye mu musaraba wa Kristo. Gira amahoro ya Kristo, muvandimwe mwiza, nshuti y'umusaraba wa Yesu. Kiwe ukuganiriza muri aka kanya ndi umumararungu Marie Louise. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, nshuti y'umusaraba, tugiye kuganira uyu munsi tureba ukuntu umusaraba ari isoko ya byose. Yewe, nk'uko nari maze kubivuga mu kanya, biragoye cyane kugira ngo uvuge ngo umusaraba ni isoko y'iki n'iki gusa. Umusaraba ni isoko ya byose byiza. Yewe, na bya bindi twita ngo ni bibi, ibyo twebwe twabona ngo ni bibi, yewe turebye isoko yabyo twasanga hari aho bihurira no ku musaraba. Ubwo nanze kuvuga ngo isoko yabyo ni umusaraba, kugira ngo wenda bitaza kugutera ikibazo kandi ntaratangira kubisobanura uko bikwiye. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo umusaraba ni isoko ya byose. Bimwe tubona ko ari byiza n'ibindi tubona ko ari bibi. Ubwo ngubwo rero ndaza kubisobanura, ntihagire ufatira ahangaha ugavuge ngo wa mudamu none ugavuze ko umusaraba ari isoko y'ibibi. Oya, buretse gatoya, tubigendanemo neza muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, tubyitondemo cyane. Tugiye rero kureba uburyo umusaraba ari isoko y'ibyiza, ndeka mvuge ngo y'ibyo twibwira ko ari byiza cyangwa se tubona ko ari byiza, n'ibyo twibwira ko ari bibi cyangwa se ibyo tubona ko ari bibi. Umusaraba ni isoko ya byose. Ubwo rero tugiye kubiganiraho muri aka kanya. Mbere yuko tubiganiraho ariko, reka tuganire kuri aya magambo ari mu ibaruwa Pawulo n'umwandikiye Abanyakorosi, umutwe wa kabiri. Yewe, ndareba ngasanga umutwe wose guhera ku murongo wa umutwe wa mbere, mbese niba rwitubwira byose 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 ku musaraba cyangwa se kuri Kristo. Ariko reka duhere kuri uyu murongo wa 11, uno mutwe wa kabiri umurongo wa 11, haravuga ngo mwagenwe muri we, ariko iryo genwa si rya rindi rikorwa n'abantu, ahubwo ni genwa mwakorewe na Kristo,
ari ryo ribakiza irari ry'imibiri yanyu. Igiye mubatijwe mwahambanywe na Kristo kandi muzukana nawe kuko mwemeye ububasha bw'Imana yamuzuye mu bapfuye. Mwebwe mwari mwarapfuye muzize ibyaha byanyu no mubiri wanyu wandavuye, none Imana yabashubije ubugingo hamwe nawe itubabarira ibicumuro byacu byose. Yasibanganyije urwandiko rwadushinjaga imyenda twarimo kubera amategeko tutakurikije irarushwanyaguza irubamba ku musaraba. Yanyaze ibikomangoma n'ibihangange ibakoze isoni ku mugaragaro, ibakurubana ibakiza ibakurikiza umusaraba wuje imitsindo. Nuko rero ntihakagire ubacira urubanza mu byerekeye ibiribwa cyangwa ibinyobwa cyangwa se kubera iminsi mikuru imboneko z'ukwezi n'amasabato. Ibyo byose ni amarenga y'ibyagombaga kuzaza, ariko ukuri nyako ni Kristo. Ntihakagire kandi ababavutse amahoro bakurikiza utugenzo tudafite akamaro, bagasenga abamarayika bakirata ko babonekewe bakurikije ibitekerezo byabo by'amanjwe. Bene abo bitandukanyijwe n'umutwe uhuza kandi ugaburira umubiri wose ukawukuza ubigirishije imitsi n'ingingo nk'uko Imana ibishaka. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Nuko rero ubwo bariko tubwira nyine umusaraba ibyo wadukoreye, twabambanywe na Kristo kandi twazukanye nawe. Kubambwa ndizera yuko tuzi cyari cyo, ntabwo ari uguseka, ntabwo ari ugushinyika, ibintu biba byakomeye habayeho kubambwa. Twabambanywe nawe rero tuzukana nawe kandi tunejejwe no kuba abe nk'uko ahora abidushishikariza. Muvandimwe wanjye nkunda, rero tugiye kureba uburyo umusaraba ari isoko y'ibyo twibwira ngo ni byiza n'ibyo dutekereza ko ari ibibi. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, nshuti y'umusaraba, tugiye rero kubanza kureba ibyiza dukesha umusaraba. Mu by'ukuri nta nubwo twabivuga ngo tubirangize, ntabwo byakunda, ariko hari amagambo ari mu ibaruwa Pawulo n'umwandikiye Abaheburayi umutwe wa kabiri guhera ku murongo wa gatanu, niyo tugiye gusa naho tureberamo ibyiza. Ni byinshi we, ni byinshi cyane, ntabwo twabirangiza, ariko reka tube basi reka twirebere kuri ibi ngibi byo mu ibaruwa Pawulo n'umwandikiye nyine Abaheburayi. Haravuga ngo abamarayika sibo bahawe kugenga isi izaza tuvuga,
harugira aho abihamya agira ati umuntu niki kugira ngo wirirwe umwibuka mwene muntu niki kugira ngo wirirwe umwitaho wamucishije bugufi yabamarayikaho gato umutamiriza ikamba ry'ikuzo n'icyubahiro ibintu byose ubishyira munsi ye ubwo byose yabihaye kubigenga nta kintu na kimwe rero kitamweguriwe icyakora kuri ubu ntibigaragara ko byose byamuyobotse nyamara dore icyo tubona Yesu yagizwe muto ku bamarayika mu gihe kigufi ubu kubera ko yababaye agapfa tumubona atamirije ikamba ry'ikuzo n'icyubahiro bityo kubw'ineza y'Imana urupfu yigabije rwagiriye buri muntu akamaro mu by'ukuri byari bikwiye ko Imana yo irema byose ikabibeshaho igira ikirenga umwana wayo ari we uburokorwe bwose buturukaho imunyujije mu bubabare ngo ibonereho kwigarurira abana batabarika basangira ikuzo ryayo koko rero utagatifuza n'abatagatifujwe basangiye inkomoko bigatuma adashidikanya kubita abavandimwe avuga ati nzogeza izina ryawe mu bo tuva indimwe nzagusingiriza rwagati mu ikoraniro akongera ati niwe nzashyiramo amizero yanjye kandi ati dore ndi hano jyewe n'abana Imana yampaye none rero ubw'abana bafitanye ubumwe bw'amaraso n'umubiri Yesu nawe yasangiye nabo ubwo bumwe kugira ngo mu rupfu rwe atsiratsize umugenga warwo ari we sekibi maze abohore abatinyaga urupfu rubahoza mu bucakara igihe cy'ubuzima bwabo bwose koko ntiyaje atabaye abamarayika ahubwo yaje atabaye inkomoko ya Aburahamu kubera iyo mpamvu yagombaga kwishushanya n'abavandimwe be muri byose akaba umuhereza bitambo mukuru w'umunyampuhwe kandi wishyikira ku Mana ngo ahanagure ibyaha by'imbaga ubwo we yababaye kandi akageragezwa ashobora no gutabara abageragezwa jambo ry'Imana dushimiye Imana amagambo yose yo muri Bibiliya atubwira cyane cyane mu isezerano rishya atubwira ku byiza bihambaye dukesha umusaraba wa Kristo ibyo rero birashoboka ko twabyumva cyangwa ntitubyumve birashoboka ko twabiha agaciro cyangwa ntitubigahe ariko ibyo byiza rwose dukiriye kujya tubitekerezaho uyu munsi rero nakubwiye nitugiye kureba muri rusange ibyiza byose dukomora kuri ku musaraba wa Kristo uyu musaraba tuvuga ntabwo ari ishusho ntabwo ari imagination ntabwo ari heresie oya nukuri amina haleluya nukuri rwose merutse guhura n'umuntu yambaye umupira wanditseho ngo Jesus is real numva bimoze ku mutima cyane ndavuga ni nk'uyu muntu ntabwo wenda ashobora kuba adasobanukiwe icyo bishatse kuvuga Jesus is real ni ukuvuga ngo ntabwo ari inzozi ntabwo ari amakabya nkuru oya Yesu ni muzima ariho amina arafatika haleluya arashakishwa kabonwa amina ushobora kubona mushatse ukamubura muvandimwe ariko ntuzavuge ngo ntabwo ariho Jesus is real haleluya ni muzima ni reyeri ni mbese ni ariho amina haleluya ariho amina ibyo bintu rero tujye tubizirikana cyane ku mwami twayobotse ari muzima ntabwo ari bayari amina
cyakora na bayari yabayeho ko rero niba bayari yarabayeho nibindi bikabaho nibindi bikabaho tugomba no kumenya ko numwami wacu ariho kandi azahora witeka ryose Jesus is real. Amina. Jésus notre roi est réel. Nuko uvuga ngo Yesu ariho. Ntabwo ari amakabya nkuru sinzozi. Haleluya. Ubwo rero ku musaraba wa Kristo abya makuru yose ntawo twayakuye. Yewe, gose ikangirageze wenda kugerageza kuvuga bimwe muri byinshi dukesha umusaraba wa Kristo. Umusaraba wa Kristo tuwikesha ibyishimo, tuwikesha amahoro, tuwikesha umunezero, tuwikesha ingabire zose dufite. Izingizi zidufasha kwigisha n'izindi zitaratugaragarizwamo kora ko tukiri abana batoya tugenda dukura mu ngabire. Oh haleluya, umusaraba wa Kristo tuwikesha ubugingo bw'iteka, tuwikesha kumenya gusenga, tuwikesha kumvwa iyo dusenga, tuwikesha imbabazi z'Imana, tuwikesha impuhwe z'Imana, tuwikesha ibyishimo byo mu mutima ndetse n'ibyo mu mubiri. Haleluya, uko Yesu Kristo yitanze igitambo kitagira inenge kugira ngo tubabarirwe n'uko ya mibiri yacu ihinduka iki ingoro ya Roho Mutagatifu. Ayo makuru yose tuyakomora hehe ku musaraba. Ubwo rero ku musaraba ntabwo nyagasani Yesu yacunguraga abamarayika, oya ni twebwe. Ubwo aho ngaho twahavanye kuba abagenerwa murage b'ingoma y'ijuru. Ku musaraba twahakuye gusanirwa ikiraro cyadutandukanyaga n'Imana. Imbabazi ziraza nuko ibyaha byacu birababarirwa turihanganirwa. Kubwo kwihanganirwa rero ku musaraba twakomora byinshi, na mbese buri wese nagerageze arebe. Ubu ngubu rero ku musaraba twahakuye ikintu cyitwa kubabarirwa mbese no kwihanganirwa bikabije. Iyo mvuga bikabije ndashaka kuvuga yuko iyi Imana iza kubitagira impuhwe tuba twarashize mwabantu mwinyoko ya muntu iba yararangiye. Ariko kubwa impuhwe zayo Imana yaratwihanganiye, iratubabarira, iratugoragoza, yewe yongera iminsi yacu yo kubaho. Umuntu akaba akagera mu bukambwe, ukazarinda ugera mu bukambwe uri mubi, ariko Imana ikakwihanganira ugakomeza kubaho. Ku musaraba twahakuye guhishirwa ibyaha dukora, Imana irabihishira ntabwo bivuga. Aha, ubu ngaho tekereza uko z'icyaha kigahita kijya ku mugaragaro kikakwandikwa ku gahanga. Muvandimwe mwiza we, ese ubwo twari kubigenza dute ku musaraba ko twahakuye ubucuti budasanzwe na Yesu akaduhishira, akaduhisha mu gishura cye? Nubwo yari yambaye ubusa ariko yaduhishe mu gishura cye, nuko turababarirwa. Ubu ngubu Imana ijya kutureba mu bubi bwacu igasanga hari akantu k'akambaro twambaye. Ku musaraba naho kavuye. Ku musaraba twamenye ko izuka ribaho maze urupfu ruratsindwa. Ubu ntabwo rukidufite ububasha. Ayo makuru yose aturuka ku musaraba. Ku musaraba twaramenyanye nge nawe, ubu turarebana, ntiturebana isano y'amaraso, ubwo tukarebana ya sano isumbi y'amaraso dukomora kuri Kristo. Aho ni ku musaraba. Ku musaraba twabonye amahoro tuganjemo mu bihugu binyuranye. Ye baba we Mana, sinzi uko nabivuga. Ku musaraba twakuye amahoro n'umutekano. Amina. Ku musaraba twahakuye ubukungu bukomeye cyane, ari ubwo mu isi ndetse ari n'ubwo mu ijuru. N'ukuri Imana itugirira impuhwe, iratugaburira. Ubu ngubu turicara tukarya tukanywa, Imana ntidushyireho urubanza rwabyo. Ku musaraba twahakuye abaganga baratuvura indwara zidakira, ubu ngubu zigenda zihabwa imiti. Ku musaraba Imana yatanze ubwenge, abantu baravumbura. Amina, haleluya. Bakagenda bavumbura ibintu bimwe na bimwe bitugirira umumaro. Ibyo byose byaturutse kuki? Ku musaraba. Wa musaraba watumye Imana itwihanganira. Mu kutwihanganira ntiyaturebamo ububi bwacu, maze itwongerera iminsi yo kubaho, nuko tukabasha no kuvumbura. Ku musaraba dukora ibyaha tukababarirwa. Oh Mana we, haleluya. Ukica ukababarirwa, ukazagera na usaba imbabazi abo wiciye, cyangwa none abasaba imbabazi ariko bikazageraho, uba utakiri ruharwa, ahubwo gahinduka umwana w'Imana. Aho ni ku musaraba.
ku musaraba mwabavandimwe banje mwe mu Rwanda abantu barababariranye abari abari baruharwa muri genocide bisha abantu baragiye basaba imbabazi abo biciye bariyunga ubwo bwiyunge nandi bwari guturuka uretse ku musaraba mwabavandimwe banje mwe umusaraba wahaye bamwe kwihanganira babagiriye nabi ntibihorere haleluya haleluya umusaraba wahaye babandi kumva ko bakosheje bagasaba imbabazi b'umusaraba wa Kristo amina ku musaraba twahakomoye ibyishimo ku musaraba ubu ngubu tuganje mu munezero turimo jewe ku musaraba nahakuye umunezero nganjemo ndicaye nkakora ijambo ry'Imana rigakundwa rikumvwa ku musaraba niho nabikomoye haleluya iyo Yesu aza kugendera mu byaha areba uko nibyaha turi abanyabyaha twese akubita kubita yehehe umumararungu mariri wize mba narapfuye kera nabwo nigeze nzango mbabwire ngo ndi umumarayika oyiyo nza kuba ndi umumarayika ntiyari kuncungura kandi nge ndi mu bacunguwe amina ijambo ry'Imana dusomye rikubwira yitubwiye ko abamarayika sibo bagende bahawe kugenga isi zaza tuvuga nako ndi umumarayika rero twababariwe ibyaha turi benshi nange mu bababariwe ibyaha ndimo mu bapfuye muri Kristo mu iriba rya batisimu ndimo nkazukana na Kristo ndimo ntabwo ndi umumarayika rero muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru nshuti y'umusaraba wa Yesu Kristo ntabwo uzaza gushaka ubutungane ku mumararungu mariri wize nange ndi umuntu ariko Yesu yaravuze ati muzababwirwa n'imbuto bera ariko nizo nakwera ni Kristo wazinshoboza amina oh haleluya ku musaraba rero yewe we turavuga amagambo akumvikana ku musaraba turababarirwa yewe we mperutse kujya mu cyarahani wacu nakuriye maze ndareba mana we uri imana uri imana uri imana haleluya abantu bakaza kuncungera baje kureba umusirimu w'i Kigali haleluya ayo makuru akomoka ku musaraba nanjye kera nacyakajya gushungera abakirebi wacu babaga baje mu cyaro none ubu nanjye nabaye mu mubare wabo ngabo bashungerwa abana bakaza kundeba bakifuza kumvugisha bakifuza kunkoraho nshuje kumva mbese ari nk'igitangaza kimubayeho aho ni ku musaraba tubikomora we kera twabonaga ari iby'abandi ariko natwe byaradushikiye ariko bitewe n'umusaraba wa Kristo wa haleluya wa haleluya wasibanganyije bya bimenyetso byadushinjaga imbere y'Imana maze tukaba bababariwe haleluya umusaraba wa Kristo we waremye byose bundi bushya musaraba wa Yesu nkuvuge nte mbwira uko nakuvuga we maze mbivuge ko Yesu yampaye ibisingizo by'umusaraba nzabibasangiza Yesu yambaye isengesho ryo kuramya umusaraba zari basangiza ndifuza yuko dufata igihe tukazirikana ku bisingizo byo kuramya umusaraba wa Kristo ndetse n'isengesho ryo kuramya umusaraba birakwiye muvandimwe mwiza jewe binkora ku mutima ubwo narahagaze nereka abana banjye hano najyaga njya kuvoma amazi kera naho najyaga gukura ibijumba nuko aba mama baho barambwira bati rwose warahadusigiye ubune twebwe uyu musozi dusigaye tuzamuka mwihanga neza zaho bakuraho nanjye yawumuye ngo yewe ngo nta kizere dufite ngo tuwusaziyeho Yesu we ariko bavande ibyo mujya mubitekereza kandi birashoboka ko mutajya mubihakanya mwabavandimwe banje mwe nimutekerezaho umusaraba wa Kristo wabakuye naho wabagejeshe ibyo nibyo twita ibyiza nibyinshi we nibyinshi nago nabirondora ngo mbirangize ariko reka mbe nshoreja reka rero turebe ku musaraba kuko twakuye ibyiza noneho reka tuze kurana umukanya gatoya ibyo dutekereza ko ari bibi nabyo twakomoye ku musaraba
ibyo twibwira ko ari bibi nabyo dukomora ku musaraba turabisanga rero mu ivanjili yanditswe na Matayo umutwe wa 10 umurongo duhera ku murongo wa 16 intumwa zizazo zizatotezwa dore mbohereje nk'intama mu birura murabe rero inyaryenge nk'inzoka mube n'intaryarya nk'inuma muritondera abantu kuko bazabagabiza inkiko zabo kandi bakabakubitira mu masengero yabo bazabajyana imbere y'abatware n'abami ari nge muzira kugira ngo mumbere abagabo mu maso yabo n'imbere y'abanyamahanga igihe rero bazabagabiza inkiko ntimuzakurwa umutima n'ibyo muzavuga n'uburyo muzabivuga icyo muzavuga muzakibona igihe icyo gihe kuko atari mwe muzavuga ahubwo ni roho so waso uzabavugiramo umuvandimwe azatanga uwo bavindimwe ngo bamwice umubyeyi n'umwana we bibe uko bazahinduka abababyaye babicishe muzangwa na bose muziri zina ryanjye ariko uzakomera kugera ku ndunduro uwo ni uzarokoka niba bahiga mu mugi uyu n'uyu muhungire mu wundi ndababwira ukuri ntimuzarinda guhetura imigi yose ya Isiraheli umwana w'umuntu ataraza ijambo ry'Imana dushimiye Imana aya magambo hamwe n'andi menshi cyane ari muri iki gitabo gitagatifu atubwira ko gukurikira Yesu ari cyo kintu cya mbere gukurikira Yesu biruta byose kandi niwibwira ngo kumukurikira biroroshye ati muzangwa n'abantu bazaba kubita banabicisha wibwira ko kwicishwa ari byiza biraryoshye kukubitwa mu bantu gukurikira Yesu birakomeye kandi nabyo ni soko y'umusaraba nabyo ni soko y'umusaraba umusaraba ni soko yabyo none se wakurikira Yesu utamumenye muvandimwe mwiza ibyo twibwira ngo ni byiza nibyo twibwira ngo ni bibi bikomoka ku musaraba tuhakura imbabazi zitagira urugero z'indenga kamere ari nazo zituma tutahanwa ko kanya ariko utabyitwayemo neza arashyiraga hano Imana itinda kurakara ariko igashyira ikarakara ubwo rero ibyiza dukomora ku musaraba turabyumva ariko ni bibi ibyo twibwira ngo ni bibi birahari kuko iyo tugeragezwa ntabwo tunezerwa yaratubwiye ati nzabahakarija nano mu isi ndetse no mu ijuru ko n'ibigeragezo bitabuze ibigeragezo rero bituma ducishwa bugufi mbese nk'uko aya magambo tuyasomye kwa bana bazihinduka ababyeyi babo bakabicisha mbese ibintu bikaba umuvurungano hari n'ahandi Yesu yavuze ati aho nimwagize ngo naje guhuza abantu ahubwo naje kubutandukanya umubyeyi n'umwana ubwo rero ni ukuvuga ngo ku musaraba havuye gutandukana kwabatavuga rumwe kw'abanyamahanga n'abagenerwa murage nuko bimeze muvandimwe ntubihinyure biranditse ubwo rero ku musaraba hari icyo twe twakwibwira ngo ni kibi kuko iyo umwana ahagurukiye umubyeyi birabiha umubyeyi ahagurukiye umwana birabiha ariko ku musaraba barabyemera Yesu aravuga ati icyo gihe kizabaho muzangwa n'abantu muzatangwa na mva ngo bazabajyana imbere y'abatware n'abami ari nge muzira kugira ngo mumbere abagabo mu maso yabo n'imbere y'abanyamahanga umuvandimwe azatanga uwo bavindimwe ngo bamwice umubyeyi n'umwana we bibuko bazahinduka bababyaye babicishe muzangwa na bose muziri zina ryanjye ari kuzakomera kugera ku ndunduro uwo ni uzarokoka niba bahiga mu mugi uyu n'uyu muzajye mu wundi urumva biroroshye se guhingwa sinzi niba twumva icyo ari cyo kugira ngo ube uri ahantu uhaburira amahoro baguhige mpaka bashake kukwica ntimugire ngo bizaba bituryoheye ariko kuba kumwe na Yesu bizatuma tubyihanganira kandi tubyakire ubwo rero muvandimwe
umusaraba ni isoko y'ibyo byose dushobora kuvuga ibyo twibwira ngo ni byiza n'ibyo twibwira ngo ni bibi byose ku musaraba birashoboka mu bisobanura bice ya ntanze ndizera yikwaho ngaho uhumvise n'ukuri gutotezwa birabiha gukubitwa birabiha kwicwa birabiha ariko Yesu ati muza abo muzababona bitewe n'izina ryanjye akorere bizaba biryoshye ku musaraba tuzakura kwihanganira ibyo bigeragezo kugeza ku ndundu ako aravuga ati uzakubintwari kugeza ku ndundu ni uzarokoka birasaba rero ko tuzagera ku ndundu tuzayigezweho n'iki no kwihangana kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ubwo yababaye ashobora cyo gutabara n'abababara kandi nibyo koko arabyumviye tumutakira arabyumva iyo turira amenya amarira yacu kuko yababaye azi kudutabara rero ubu muri aka kanya tugiye buri wese gufata kanya ashimire Yesu wamucishije muri bya bigeragezo cyamindi waciyemo ukabibamo burya Yesu yaragutozaga avuga ati umwana wanjye mugira umuntu muzima haleluya ubwo rero kubera ko yabikugize umuntu muzima nawe wakira ubuzima wahawe muri Kristo ntago byari byoroshye ariko byarabaye ubwo rero ukomeze kugira amahoro ya Kristo uzirikana kububabare bwatumye uhinduka umwana w'Imana n'utudusengesho dutoya tuvuga tukaduhindura abana b'Imana koko mbese n'ibyaha dukora tukababarirwa twanakora ibyaha tukongezwa iminsi yo kubaho mbese twabaye b'abana bavuna umuheha ngo bakongezwe undi turabatesi yeba bawe turabatesi cyane ku musaraba rero twakuye n'ubutesi haleluya nukuri turateteshwa tujya imbere ya Yesu tukikinisha nk'abana batoya tukajya tumubwira Yesu ndashaka ibingibi Yesu ndashaka kandi ukabona arakwishimiye ntabwo akurakariye kubera iki impuheze umusaraba wa Kristo ni wowe soko y'ibyo ntunze byose ni wowe soko y'amahoro mfite n'ibyishimo mfite ni wowe soko ya byose kuri jyewe izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.